bakitwa gutya kuri uyu mupaka bakitwa gutya kuri uyu mupaka ariko bose ari abantu bamwe muri Kongo rero nkuko mu Rwanda bimeze muri turiya duce twegereye Kongo mu Rwanda harimo abahutu harimo abatutsi of course hakabamo n'andi moko yagiye aza akabana natwe rero twebwe ikintu cyarakarusho umuco w'iwacu twarawukomeje ku buryo kihari n'abantu batazi igiswahili kandi baba muri Kongo bakaba bazi strictly ikinyarwanda umuco tubyina imbyino z'ikinyarwanda dukaminka tubaho kinyarwanda ubwo rero amateka aje guhinduka ubwo intambara yo mu Rwanda yabaga byatangiye muri za 90 sinzi niba naje gusubiza ikibazo washakaga kuvugaho gijyanye n'amateka wenda kugira ngo n'abadukurikiye bashe gusobanukirwa kuko yurebye nk'ibihugu bya bifite wenda uburyo bakora za statistiki bakurikije ku moko kuko bavuga amoko y'abantu cyangwa ibisekuru byabo bavuga yuko ku isi ubungubu hari hafi miliyoni eshatu z'abatutsi ku isi yose ariko bakavuga ko ibihugu birimwo abatutsi benshi cyane kuva aho nyine isi yaremwa bavuga ko hari bavuga mu Rwanda kuva ko 14% y'abaturage ubwo ni intuza n'ubushakashatsi bwakozwe muri 2007 hakajya Burundi naho ni kimwe hanyuma muri Congo bavuga ko ni hafi miliyoni imwe n'ibihumbi 300 hafi 4% y'abaturage ahandi bavuga ni mu Bufaransa muri Etats Unis no muri Canada ariko no bakavuga yuko hari n'indi miryango ifitanye ibisekuru inahurira aho ngaho cyangwa se andi moko bakavuga bita ngo ni imfure irimo imbisomye neza wahuma then akaza wahima akaza watutsi wahinda ni historiquement niko byitwa ntabwo tuza kwinjira muri histoire cyane ariko mu biyaga bigari akenshi iyo bageze muri Congo bahinduka wenda ngo banyarwanda ariko washyira hamwe ugasanga no mu bindi bihugu bakagira izina babiyita ariko ugasanga bose bafite ibisanira cyangwa se bafite amateka mu igabanywa wenda mu igabanywa rya Afurika uko ibyo uvuze ni ukuri ihagiye hibandwa n'ahantu hari inyungu kuko urebye nk'u Rwanda ku rukatakata bakarusiga ari akantu kadafite ikintu na kimwe gifite hari ngira ngo hari impamvu yabiteye sindabikoraho ubushakashatsi neza ariko njyewe nigeze gukora mu ishuri presentation yavugaga ku muco wanjye mvuze umuco rero ntabwo mvuga umuco w'igikongomani mvuga umuco w'ikinyarwanda urabyumva nubwo mba muri Congo so ngaragaza uburyo umudage wa mbere wageze mu Rwanda yari azi ko turi abazungu urumva ko yasanze uburyo administration yari iteye y'icyami mu by'ukuri aravuga ati aba bantu ni abazungu ababirigi nibo baje barabihindura ikindi ngira ngo niba warabisomye ariko abadage banyuze ku kiyaga cya Tanganyika batinye kwinjira mu Rwanda mbere y'uko Rwabugiri apfa akimara gupfa ubwo bakoroguye nuko u Rwanda nicyo gihugu cyonyine cya Afurika cyari kizi imbibi zacyo icyo kintu cyabateye ubwoba cyane rero bituma batahita binjira kuko u Rwanda nicyo gihugu cyonyine muri Afurika cyari kizi imbibi zacyo nuvuga imipaka yacyo aho igarurira basanga ahubwo noneho n'uburyo bwa administration kuva ku mutoje kuzamuka ngo bijya gusa nk'ibyabo cyangwa se bimeze nk'ibyabo ku buryo batinya ubwoko kuvogera no kwinjira gutya gusa exactly so aho rwose nawe ntekereza ko ikibazo cyavuye kugeza ubwo noneho baje gusanga ngira ngo amateka ya Rudahigwa ubwo bamwicaga nanone nawe yari yamaze gupanga kubirukana ndetse yaguze n'imbunda ari naho havuye urupfu rwiwe so baje gusanga imitekerereze y'abaturage b'abanyarwanda ngira ngo iri eleve cyane ku paraporo y'abandi baturage bo muri Afurika ndetse ariho hantu hasa naho hatavuye abacakara mu gihe bagurishaga abantu abanyarwanda bakomeye ku bantu babo ndetse baza no kuba ari bo bagenda bakora mu bihugu hirya no hino kuko Afurika risa n'isigaye nta baturage ifite
So nkuko abivuze se ndi bwibande ku mateka ko I guess ufite igihe wateganyije tugomba kuganira kuri ibi bintu nagerageza kuvuga ku mivire yacu muri Congo ahari twinjira mu Rwanda impact ya genocide mu Rwanda tugizeho nk'abatutsi nkuko abivuze tuvuga hari abahutu hari abatutsi muri Congo ariko genocide ibaye ndetse genocide itarana bagatoya abanyarwanda bakinjira muri mbese abanyarwanda bari hanze bakinjira mu Rwanda bateye twagize menace iteye ubwoba urumva n'ikintu mora nibaza wenda tubuze no kuvuganaho ikintu kijyanye na racisme tuvuga racisme iyo tuvuga racisme tuvuga uruhu none iyo kandi iyo tuvuga racisme usanga kenshi tuvuga racisme iri hagati y'umuzungu n'umwirabura ariko noneho wareba racisme y'iwacu kuko umututsi n'umuhutu icyo batandukaniraho mu by'ukuri hari n'ishusho urabibona n'ishusho noneho wakwibaza umuntu yakubwira ngo ntabwo uri ntabwo uri umunyekongo waravukiye aho ngaho Kongo ni inshuro 89 u Rwanda nubwo ngo ufashe u Rwanda inshuro 89 ushyira muri Kongo nibwo ingana na Kongo intara yacu gusa ya Nord Kivu iraruta u Rwanda urabibona ukibaza ko tuza muri ibi bihugu wenda munasimbutse gatoya iminsi imyaka ingahe ukaba ubaye umwene gihugu ndetse ukabaho nk'abandi bantu bose ugakora ibyo ugomba gukora waba successful ukaba successful kubera iki iwacu tuvuga ngo ntashobora kugenda uko nisanze ngo njye iwacu muri Congo kandi ariho mvuka ariho mfite ariho amateka yanjye atangirira ugasanga rero nanone biduhereza indi shusho icyo njye nita racisme muri definition yanjye urabyumva so ibyo rero byadukozeho abanyarwanda nyine FPR ikinjira mu Rwanda ubwo twebwe abantu basa natwe gusa ibibazo biba birabaye kujya ku ishuri bakagukubita bajya ku ishuri bakakwita amazina nje ntago narinzi ko ndi umututsi nzi ko ndi umuntu mvuga ururimi mvuga mba muri Congo ndi umunye Congo ntago narinzi uwo ndi wo exactement kuko ntabwo ari byo yari bishishikaje ababyeyi kugira ngo umuntu ahe ishusho abadukurikire ese aho ngaho kuko uva ko Nord Kivu nini cyane ni territoire nini cyane ese hari abandi baturage bavuga urundi rurimi rundi cyangwa ururimi ruhibanje cyane ni ikinyarwanda no muri Congo hariya muri Nord Kivu hari amoko menshi hari abahunde hari abarega hari abanyanga hari abatembo hari abandandi hari amoko menshi muri Congo urumbarinye abenshi kuri yokote ya territoire ya Nord Kivu abenshi ni nk'abaya bashobora kuba ari abandandi nta statistique mfite ariko turacyari minorite abahutu bashobora kuba nabo ari benshi babyumva abahutu ni benshi cyane abatutsi ni baracyari minorite muri muntara y'amajyepfo n'amajyaruguru umuntu yongeye kukunganira none tugenda tugana uburyo mwavuye muri Congo cyangwa mwavugaga mukaza mu Rwanda icyo yabwira abadukurikiye nuko abapadiri bera bageze buriya bice by'u Rwanda biherereyemo mu gihumbi kimwe magana inani mirongo inani icyo gihe rero bamaze imyaka itanu bagerageza gushaka uburyo bakwinjira mu Rwanda byari byarabananiye neza completely bigoye cyane kuko abanyarwanda baba bafite ikintu cyo kumva ko nta muntu ushobora kujya mu rugo rw'umugabo ni kujya rimeze ngo yihe ijambo bivuga ngo byasabaga kuvunyisha icyo gihe rero abami icyo gihe abami b'u Rwanda bamaze imyaka igera kuri icyo gihe imyaka hafi 200 kuko bavuga ko abanyiginya cyangwa se abatutsi batangiye kuyobora u Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda abazungu nibo bavuga ariko babizi igihumbi kimwe magana atandatu ariko mbere yaho twebwe tukaba tuzi ko ubwami bwahozeho mbere bo babashe kubara rero n'ubikurikiye bo babahaye amakuru ubwo yageje aho ngamu igihumbi magana atandatu birabananira rero icyakurikiye nuko batanze amareport noneho biba ngombwa ko habaho icyo bita Berlin Convention cyangwa se la Convention de Berlin iyo convention kugira ngo mwumve uburyo byari bigoye banayise ngo ni Congo Convention cyangwa se Congo Conference ya Congo Conference cyangwa se
West Africa Conference kuko ushobora Mm. kwitaho urumva ko byari bikomeye icyo gihe rero uko kuburana no gushaka ko Afrika bayigabagabanya ukuntu byamaze amezi agera kuri atatu bicara bakaganira bakabura uko babigenza byatanye muri novembre I think le 15 novembre 1885 birangira no 84 birangira no muri February nuko ni igihe cyamaze cy'amasezerano banegosiya kugira ngo bumve no uburyo Afrika bayikasaka se hanyuma bagafata igice kinini cy'u Rwanda kika kimwe kikajya hano ikindi kikajya hariya ari nazo conference zigena ziriho abatutsi de tutsi kongore cyangwa se abatutsi bakongomani baravuga bati twebwe ntacyo bitwaye ko tuma twita abanyarwanda mukumva ko tugomba no gusubira iwacu mu Rwanda ariko ntabwo tugomba kugenda gutya ntabwo tugize tunagenda twahamanye hano ni mudeye n'ubutaka bwacu noneho tugume aha ngaha mwebwe mufate ibyo mushaka n'ibindi n'ibindi twakomeza rero kuwenda tukajya ku gice umunsi wa mbere jenoside irabaye abahutu bakoze jenoside binjiye muri Congo ariko ubwo mbere yaho twa turaho uko intambara yo gutuma impunzi zitaha jenoside itaraba mu gihe cy'1999 niho mwatangiye kugira menace ese icyo gihe byari bimeze bite then ukomeze nta guciye mu ijambo tugana uko mwahunze uko byagenze bo urumva icyo gihe kubera Congo abantu benshi ni abakatoliki population dufite miliyoni 80 ariko majorite ni abakatoliki mu by'ukuri nka 80% ni abakatoliki so ikintu bita noheri n'ubunani ni ikintu kiba kiri vraiment kibahirizwa cyane hariya muri kiriya gihugu so buri noheri n'ubunani ubw'abandi baserebratingaga umwaka n'ibiki byose twebwe twabaga tuzi ko bari budutemiryo jo hari abahutu bari bakomeye bagumaga bazana ngo bazanye imihoro tukabyumva ngo bazadutema kubunana urumva so ubwo abandi babaga bari mu mazu twe twabaga twihije dutegereje kwicwa urumva tubaho gutyo noneho n'andi makuru aza gusohoka ko hari abana bavuye iwacu bagiye gufasha mu rugamba rwo kubohora u Rwanda ndetse n'inkunga zatangwaga zijya mu Rwanda muri twese n'abadukurikiye hano wenda baba baraturutse muri Congo ndumva nta muntu waba utaratanze umusanzu mu kujya kubohora u Rwanda ubwo rero ibyo noneho biba ikibazo gikomeye ariko mu kubikora ntabwo bavugaga ngo turimo turabohora igihugu cyacu baravugaga bati bari ni abatutsi binjiye mu kibazo tugomba kukinjiramo urabyumva ni muri urwo rwego bafashaga ntabwo bavugaga ngo nitumara gufasha ngo tuzataha kuko iwacu ni hariya nyine twari turi niho twari dufite inka niho twari dufite imitungo yose yabaga iri hariya urumva rero igihe ubwo menace yaje kuba mbi noneho iza gusemburwa kuko urabyibuka yuko Mobutu yaje gutanga ingabo zo kujya gufasha mu Rwanda so urumva niba yarafashe kujya gufasha mu Rwanda already after abaturage basa nabo agiye kurwanya ntabwo yagombaga kubaproteja ubwo rero nibwo imbarutso yaje kuba genocide imbarutso niyo yaje kuba genocide ubwo Mobutu akingura imipaka ubundi Congo nicyo gihugu cyonyine cyakinguye imipaka igihugu kikimukira mu kindi n'intwaro n'abasirikare na guverinema n'ibintu byose abicanyi ibintu byose byaje muri Congo na banke byose biza muri Congo babifashijwemo n'abafaransa no mu nkambi ubwo rero abagabo makomine buri no mu nkambi y'abagabo makomine komine zo mu Rwanda zahise zisanye guhabwa amazina abo ni komine Rubungo komine Ngenda Kanzenze nuko byakubyatse bikomera neza exactly urumva inkambi ya Mugunga ntabwo iri kure uturutse mu Rwanda ni birometero bike bishoboka ko uhagaze nko kuri rubavu ushobora kurasa ku Mugunga urabibona yego ariko twe twari inyuma gato ya zanumbi aho bitazanumbi hari urugendo uvuye aho ngaho abahutu bari bafite bene wabo nkuko natwe twari dufite bene wacu mu Rwanda urabibona ariko bagezeyo andu ndibuka ahantu ba mama baremeraga isoko bitaga ngo nishanje hari aho bita ahitwaga kwigari bahita Kigali
si twari tuzi Kigali ntutubona aba bantu baza bavuga ikinyarwanda giteye ukundi kuntu ko hari ukuntu tuvuga ikinyarwanda ariko hari ibintu tudahuza hari ibintu tuvuga birwa nk'urugero igikombe tukita igikosi iwacu urabyumva isafuriya tukayita icyungu so hari ibintu bavugaga tukumva aba bantu noneho hakaba kandi kandi n'ubyo muprononsa uvuze uvuze icyungu yes tuyita icyungu umva ko hari isako hari amasako bijya bisa nkaho bitandukanye ariko aha yes aho rero niho bazaga kuvuga numva ba mama ba papa barimo baravuga bati urumva ngina n'umwana muto cyane bati haje abantu b'abanyarwanda impunzi zo mu Rwanda n'ubu batangira ahubwo kugira umutima wo gufasha umuntu akakuzana ugatuza bano hangaha bari ukabafashiriza hangaha urumva twe twarabaga turi abantu batuye mu masambu manini cyane usanga utuye mu isambu umuntu wa mbere muhana umuriro ari urumva nta electricity twagiraga twari abantu batuye mu giturage kabisa ugasanga umuntu muturanye waka umuriro ari ku birometero rwose bitari bikeye urabibona ya kuko n'umuco w'abanyarwanda kera nta kuntu nta muntu imaga w'imanaga w'imana umuriro nta muntu w'imana amazi nta muntu w'imana amata ntibibaho mu kinyarwanda ikindi no kugira ngo basobanukirwe kuko hari abatutsi bamye baba muri Congo y'ubu ngubu ariko icyo gice cyahoze kiri u Rwanda kera then mu gihe umwami igihe habaho icyo bita ngo ni revolution 59 abatutsi benshi bakicwa kandi bagahunga muri 59 imiryango myinshi cyane kuko byanahereye ku ndiza w'abasokuru banjye babaga imiryango myinshi cyane abarokotse icyo gihe bahungiye muri Congo bajya habita bibwe kuko bibwe niho basogokuru bose bahise bajya 59 yes abandi bapfuye 63 63 basubira muri Congo ni ukuvuga ngo abatutsi bo mu Rwanda bahungiye Congo basanga hari abandi batutsi bandi basanzwe batuye mu misozi ya Congo ari muri North Kivu ari muri South Kivu baratura igihe kigeze cyo ku rugamba rwo kubora igihugu cyane cyane kugira ngo twibutse amateka mu gihe mbere yose y'icyama cya 1990 abanyarwanda benshi abatutsi baba bari mu Bugande Burundi aba bari Congo abari bari kuko kugira ngo abantu babyumve neza nta kuntu ushobora guhunga igihugu cyawe wakuriyemo wabayemo 1959 urahunze bakumye basaba ko bagomba gutaha mu Rwanda haza kuba n'igihe mu mbuto ahubwo yigize kubaha kuko abashoboye barize bari abatunzi barize abaha ubwenegihugu ariko still burya n'uwaguha ubwenegihugu natwe tuba mu mahanga nta hantu heza nk'iwanyu n'abazungu baje iwacu mu Rwanda Kongo tukabaha byose bishoboka still iwabo ni ahandi hantu ni hahandi ubwo cyakurikiyeho rero nuko bakomeje kwifuza gutaha mu Rwanda ariko birananirana niyo rero niko gahunda kuko banavuze yuko ngo u Rwanda ngo rumeze nk'ikirahure kirimo amazi ngo icyo ajyamo cyose ikirahure amazi yameneka intambara rero yo kubohora u Rwanda yari kugira ngo impunzi zitahe ariyo mpamvu icyo kintu cyo kumva yuko impunzi zishatse gutaha byari ngombwa ko abantu bose imiryango myinshi cyane yohereza abana babo babita kwitabaro kugira ngo noneho bataye ku burenganzira bwabo ubwo rero nakongera nkagusubiza ijambo aho wagaba warugeze uburyo mwakiye impunzi z'abanyarwanda mutazi deja n'impamvu kuko Kongo nini mutazi impamvu bahuze kuva kubavuga ururimi nk'urwanyu mwumva mugomba kubakira mugatangira kubafasha mugasangira amazi mukabaha igishirira n'ibindi urumva byari birenze igishirira twarabazanaga tukabatuza bamwe twarabatuzaga abandi tukabaha imyaka urumva iwacu ni ahantu uko duteye umuntu wabaga aciriritse wabaga wamuzana wamugeza mu nka zawe umuntu afite inka magana ngahe ukamworoza hari ibintu bita gutanga inka ukamuha inka bakamuha nkatura urumva nta gukodesha amazu byabagaho urumva umuntu wagombaga kumuha isambu wakiyubakira mu inzu ibiti birahari abantu bakamuguza bakamutabara kuba aba bahutu rero baje mu bari bafite inka abo batasigaye mu nkambi bakomeje bakaza ni abantu bari bafite imiryango muri iyo hirya mu byaro by'iwacu ntutwumva batangiye guhimba amazina ahangaha hariya ukumva nkaho ku Kigali bahita Kigali ahantu bita za Remera ariko bano naba ni interahamwe kabisa na bamwe n'abasirikare none numva ahantu urumva nk'abahutu twari dusuranya bita ba Ruzima
tugezeho dusanga bafite interahamwe zabo nyine aba interahamwe zahungiye z'umutima mubi cyane kabisa biteye ubwoba noneho dusangira gusanga umubano twari dufitanye utangiye guhinduka gahoro gahoro umwuka mubi uraba bikomeye cyane ndibuka hari igihe noneho batangiye gutera mu baturage tangira kubasanga mu mago noneho babatutsi bakabica abandi bakabatera ibyuma bakabasaho abandi noneho inkwano ya mushiki wanjye niyo yagiye bwa mbere y'izindi zose baraza barayitwara ndibuka icyo gihe ibintu byari byamaze kuba bibi bakuru banjye already kuko ubu noneho hari amaze kubaho u Rwanda rutangiye gufatwa mu nce zimwe zimwe biri kugera mu ndunduro noneho aba imiryango yaratangiye kwisepara tuvuga tuti nyine urumva njye nari muto nagombaga gusigarana na mama bavuga bati abakuru bakuru ni mugende kuko abantu baratandukanaga bakavuga hari ubwato ngo bamwe banyuraga muri Iraq Kivu abandi bakanyuraho bita za Katare abaturukaga za Ruturo abandi bakanyura za Mugunga aribo batwebwe babaga baturutse za Masisi urumva icyo gihe nta muntu wabagazi ko ari bu crossing urumva u Rwanda rwari rukimara barely rumaze gufatwa ariko hakiri intambara mu duce tumwe abacengezi ahantu hose igihugu kikiri imirambo nuko ubwo papa abana bakuru bakuru yari yarabohereje bamwe bazanyura mu bwato niba fatwe twaranyuze uyu muhanda turokoka twe nidupfa bo baranyuze y'amazi barokoka ubwo ninjye mukuru warusigaranye na mama na papa ubwo rero ndibuka muri icyo gitondo tubyuka tukajya gushaka iyo nka ishashi nziza turagenda turashaka yari yibwe n'abahutu twari dutura nyine baraje barayisobanura bwari uburyo bwa toce bayikuye mu zindi bari bayizi barayitwara inkwano ya mushiki wanjye ubu buheta bwa mama ubwo barayitwaye barayishe turagenda turayishaka tugera ahantu bayitsinze naho bari bicaye naho bayibagiye naho batwariye inyama nuko iyo duhita tubona ko ibaye wake up call anytime bashobora kutwica ngo turahava ibintu byose dutaye inyuma dutangira kurara mu mashyamba noneho papa yanywaga ku kayoga data wacu ni mirambi myiza reka nkubwire dadi niba hariya biriya bice by'u Rwanda bakuye ku Rwanda bikaba biri muri Congo nibyo ntekereza ko wavuze ngo u Rwanda rutemba amata n'ubuki ariho yabivuze batarahatwara urumva wavuze ngo u Rwanda ngo Imana yirirwa ahandi gatahe u Rwanda yabivuze bataraca kiragice nari mutuye exactement muri Congo muri iyo misozi Masisi imisozi bita Numbi ni urebye ni muri na ahantu Sud Kivu na Nord Kivu bihurira urumva hari imisozi bita za buragi za imisozi bita za nyanganwa ni imisozi ureba umwuka ukabura like, ni ubwiza bwaho hari nka gasantre kashobora kuba wenda kazwi se nk'ubu ngubu Numbi ni santre ni naho ubwo nta nubwo ari na gasantre gato ya Numbi ni santre kabisa ya umuhanda wageragayo na hantu yes romba Numbi izwi cyane ku mabuye y'agaciro so hari amabuye y'agaciro menshi ari no byo na muzehe wanjye yakozemo cyane ukuntu havuze hari n'uvuze uyu nguyu uvuze ngo ngungu ni heza cyane ukuntu havuze nkunda gutembera buriya reka turebe ko twatembererayo wow wow urabona ko rwose ya misozi ndabona isantire nini cyane ni isantire Numbi imeze sawa batarayisenya yari agasantire kameze neza urabona ko ni imisozi rwose biragaragara urebye kuri mapu njye nkunda gutembera iyo ngira ngo menye isi dutuyemo uko imeze urabona ko henshi rwose ni amashyamba kereka
muramenyereye wenda nk'izi za ndako nk'uyu ni umujyi munini cyane. Hari imigi nk'uwo Numbi ni centre nini, hari ugaragaje izo bita za Murambi, Mirambi, Murambi naho ni ahantu heza cyane, za Ngungu, za Bwiza, n'imisozi ureba. Ningira umwanya wenda nzakohereza amafoto usharinge n'abagukurikira. Ni imirambi myiza cyane, yavuze za Mushaki, za Matanda, za Humure, aho hose ni imisozi itagira uko isa. Urumva? Ni imisozi itagira uko isa. Ubwo no mu kiganiro great ya ubwo rero ibyiza by'iwacu ntidushobora kubivuga ngo tubirondora. To be honest, ni ahantu umuntu ahinga kuva ku wa mbere kugeza ku wa mbere kwa mbere kugeza ku wa mbere undi mwaka twabaga dufite ibyo bita ibigega. Urumva? Dushyira mu imyaka ugasanga umukecuru afite ikigega cy'ibigori, impungure, ikigega cy'ibirayi. Twari dufite uburyo dukonservatinga ziriya mbuto zo kuzongera tugatera n'ibiki guhunika. Ahantu heza cyane. Ubwo rero icyo gihe ibyo bimaze kuba, papa na data wacu bagiye muri iyo santere ya Numbi. Ubwo urumva kugenda byari bitangiye kuba bikomeye kuri twebwe. Bageze mu isantere ya Numbi baratashye. Papa akimara gukrosinga umugezi wa Nyabarongo, hari umugezi wa Nyabarongo ubwo watandukanyaga aho twari turi n'isantere ya Numbi muri ayo maferme twabagamo. Nibwo data wacu bamufatiye aho ngaho b'Abahutu. Baramutwara iwabo i Kigali, nyine iyo ngiyo zashanje inyuma y'iwacu. Papa aza mu rugo, urumva twari duturanye na data wacu. Yari afite abana babiri, umuhungu n'umukobwa, niwe wakurikirwaga na bucura. Kwa papa ubwo turategereje mu gitondo harabaye. Wibuke ko abantu basigaye mu rugo ni njyewe, njye ubwanjye nari mfite imyaka 8 n'abana batatu bankurikiraga. Umva undi yari afite imyaka 6, imyaka 4 n'undi imyaka 2. Ubwo papa mbese ari wenyine. Noneho bamaze kumutwara, twaje kumenya iyo yagiye tubibwiwe n'abantu n'ishami ryarigumiwe ku Adventiste bita ngo ni abatampera b'Abahutu. Nibo baje gushaka papa, baramubwira bati mukuru murumuna wawe arahanaha, baramufasha. Urumva icyo gihe ntiyagombaga guhabwa, ntiyagombaga kujya kuri leta ngo imufashe. Papa yatangiye kunegosiya noneho ngo arebe yuko yabaha inka bakamurekurira murumuna we. Rero nk'uko Abahutu babivuze baravuga bati twebwe ntabwo nta mpongano y'umwanzi ibaho, ntabwo tuzamutanga. Data wacu bamwishe urupfu rubi, bamwishe bamubaga, bakamwokereza inyama. Ibi twazibwirwaga nabo batampera kuko barazaga bagatanga update yaho data wacu ageze. Nuko ngo papa data wacu amaze ukwezi bamwica urwo rupfu, bamwitaga Kajabo umurambo wanyu, mbese bwanyu babishe esikelete nta nyama sigaranye, barazimwokerezaga ngo bakazimuha ngo zirye. Urumva? Iyo tuvuze rero ku kintu psychologically cya twafexe, ni ukumva nko ku mwana w'imyaka 8 izo nkuru arizo utangiye kumva ukorerwa mu gihugu cyawe. Ubwo rero nta nubwo byatinze, papa ndibuka ari mu gitondo kare, kuko iyo santere ya Numbi yari ifite ikigo cya gisirikare. Ubwo ikigo cya gisirikare baza kumenya ko Muzehe yagurishije inka kandi tugomba kwambuka mu Rwanda. Nibwo baduteye, baba baramufashe, baragenda baramufunga. Ubwo rero mama, ababyeyi b'iwacu ni abatesi, mama nta hantu yarigeze ajya, nta kindi kintu yari azi. Byabaye ngombwa tuva hariya, twari dutuye noneho twimukira aho mu isantere, turavuga tuti niba batwaye papa twibatwice birangire. Urumva? Urumva ntabwo batwaye papa gusa, papa yareberaga mama, karebera n'umugore wa murumuna we wari umaze kwicwa. Ubwo papa nawe ari muri gereza, twembi mama n'uwo mu mama wacu baraho ngaho muri iyo santere. Ubwo rero nibwo ndibuka papa
yatanze ruswa mm. niyo yonyine njya mvuga ngo niyo yonyine niwo mwanya wonyine navuze nti ruswa ni ingira kamara once ubwo yakizaga papa arumva ubwo papa arasohotse araza ageze mu rugo ahita yambara ahita abwira mama aramubwira ati muzankurikire munsanga ahantu bita mu rwangara njyewe ndagiye kuko nibamfata barangije yego ubwo papa akimara kugenda urumva yari ababwiye ati ngiye mu rugo ndahanga nta handi njya reka njye gukaraba mpindure n'imyenda ngaruke muri gereza twari mbese gereza ari nabaga ndi mu rugo nkayireba aho papa ariko tumuriro nkari aromba nuko ubwo baracika ariko acika asize mama mama ntiyari yarize urumva nta bundi butiriganya yari yarigeze mama nta handi hantu yari yarigeze ubwo mbese urumva kurokoka uri kumwe n'umuntu nk'uwo ntabwo byari byoroshye urabyumva papa niwe muntu wari waragenzagenze muri Congo papa yari yaranageze n'i Bugande kera parazi yari azi kugenda hirya no hino nuko ubwo ndibuka umusirikare aza rwose afata imbunda ayitunga mama aramubwira ati umugabo wawe nintamubona ndabica urumva ararira nta kindi kintu yagombaga gukora ubwo mu ijoro nibwo twahambiriye dutangira kugenda iy'amaguru nta modoka zapfaga kuba muri Congo ayoma izo nkaho kuva nkaho kujya nko mu Rwangara nta modoka yagombaga kuba ihari ubwo dutangira kugenda urw'amaguru mama ahetse abana bane umukuru ari uw'imyaka umunani urumva moshe ari kubakurura kandi ubwo urumva kunyura mu muhanda byari bisa n'ibidashoboka kuko abahutu bagombaga kutwica twari kunyura mu mashyamba turi kujyana n'umuntu utazi yajya kandi tunyura mu ishyamba urabyumva nta myenda twambaye twasize ibintu byose inyuma nuko turagiye two twari twambaye nyine nitwo tuba twajyanye nitwo tuba dufite ibikapu bito bito nyine mama agenda kurura n'aba bana bose muri inyuma tugeze mu Rwangara tuhasanga papa byaciye hashize iminsi tugenda ko noneho bakimara kumenya yuko twabuze baradushakisha dushakisha mu duce twari twegeranye naho intumbi baratubura ni ko kohereza abantu baneka baza kumenya neza ko turi mu Rwangara ariko papa aza kubimenya urumva yari umugabo wabaye muri business y'amabuye papa yari akerebutse kabisa urumva nanone abyuka mu gitondo aravuga ati ibi bintu bishobora bari kuvuga ko batatwumva neza ntabwo batwumva neza ese wenda hari igihe bibaho umuntu akaba atatwumva neza ari umuntu umwe wenda abantu babishoboye nako bakwandika bakatubwira ese muratwumva neza ijwi ryawe ririmo riravuga nabi nshyiremo ekuteri again hari ariko ntabwo hari abanditse ko batwumva neza reka nze mumereze umwanya mutoya ndebe ko nashyiramo ekuteri hari abavuga ko batwumva neza baratwumva neza nabashije no kuba nakonekita no kuri fesibuku kugira ngo kino kiganiro kitumvikane kuri Instagram bagikoresha n'abari kuri Facebook babashe kuba badukurikirana ngerageje kukonekita byombi ntabwo byoroshye ariko ubwo nafashe nifata telefone mu ntoki zanjye kugira ngo tubashe hari abatabasha kujya kuri Instagram ndabona hari abadukurikiye kuri Facebook ndumva nabo kuri Instagram nabo baratwumva ndumva wakomeza abaduteze abadukurikiye kino kiganiro turimo turavuga ku iyicwa ry'abatutsi muri Congo nuvuga abatutsi bahamye batuye muri Congo imyaka myinshi cyane kugeraho noneho ibuho nyuma ya jenoside interahamwe zinjiraga muri Congo n'intwaro icyo gihe perezida Mobutu nyine yari abaretse barinjira nka guverinoma yose ari intwaro za gisirikare ari imbunda zisanzwe ari ya gakondo ari za banki nk'uko nyine mubizi uko guverinoma y'abatabazi yinjiye muri Congo turimo turaganira rero twahereye abakiza mu kiganiro twatangiye tuvuga ku birebana n'uburyo abantu bumvaga muri Congo ngo hari abarwandofone cyangwa se hari
Tutsi Kongore cyangwa se Banyamulenge se baturutse hehe. Umutumirwa rero yitwa Willy Manzingarambe ari muri Ottawa, akaba arimo kutuganiriza kuri aya mateka n'uburyo umuryango we wavuye muri Congo n'uburyo bageze mu Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda na 77. Inkambi za Nkamira na Mutende zatewe n'abacengezi, hakicwamo abatutsi b'impunzi abakongomani bagera kuri 800. Twa turiyeyo turi mu gice nyine cy'ubuhamya. Willy, nduva nako nduva nakusubiza. Okay, ndashaka kubaza Munezero, uranyumva noneho? Ya kuko hari icyo I guess yes. Hari icyo umva ari umwe banditse benshi bavuga ko batatwumva aho tutita dushaka kujya tubitukonekta, ahubwo mu kanya isaha ya mbere irabishize, isaha yishize biri kupa nkahita nongera nka konekta nkongera nka kutumira ukunyo kagaruka kugira ngo dukomeze ikiganiro, ko isaha imwe niyo tuba twemerewe kuri Instagram yonyine, then tukadufata isaha ya kabiri. Nibyo kupa rero ntabwo tuba tugiye ahubwo turakomeza ikiganiro. Willy nakomeza nagusubije ijambo. Okay. So ubwo twe twakomeje aho mu Rwangara hari bene wacu bari bafite amazu n'amaka menshi, uranyumva neza wowe dade? Ndakumva rwose, ndakumva neza. Okay. Ubwo bari baragiye mu Rwanda, bari baramaze kugenda ariko twebwe dusigara mu misaka niko babyitaga, mu mazu yabo bataye turaramo mu ijoro tukakirirwa mu mihana mu mashyamba y'imigano yari akikije Urwangara ku manywa. Noneho papa amaze kubona yuko bya bintu bamaze kumenya hari mu gitondo yagiyemo nyine, kuko urumva kugira ngo ujye mu Rwanda hari umuntu wenyine bitaga Kadodo, nibuka urumva ni ibintu ngenda nibuka mu bwana rafite imodoka y'Idahatsu atwaramo abantu akabatwara nk'imyaka, arasanzwe akora ubucuruzi bw'imyaka akabashyiramo, yarangiza akabatwara mukagenda akabashyiraho amashitingi nk'imyaka akabatwara. Ubwo ndakubwira na mpamvu ko mu rutume kugira ngo isa ya mbere ishire, wenda nakubaza se abakongomani bandi icyo gihe nabwo barabatukaga, ese bababwiraga nabi cyangwa byatangiye cyane mu buryo bukomeye aho interahamwe n'abahutu bakoze jenoside bari bamaze guhungira muri Congo? Abakongomani mbere yuko ibibazo byacu n'abanyarwanda biba nta kibazo twari dufitanye, urabyumva, cyabayeho abahutu bakimara kuza noneho binjiriramo, urumva bari bafite imiryango muri Congo bayinjiramo barafatanya mu kuturwanya. Abakongomani icyo bakoze barabafashije, urabyumva, kongomani barabafasha kuko burya baravuga ngo nuta niba ufite ikibazo hari ukurenganya ntarebera, nanjye burya nsimba ntandukanye n'urimo akurenganya. So hari abakongomani batafashe imihoro ngo baduteme ariko bagafatanya n'abahutu